obbici gahuzamiryango ivugiro irondere kuri metero 19 25 3 n 4 ku mirongo ya FM mu karere k'ibiyaga binini no kuri internet kuri bbcgahuza.com nigice ku isaha mpuzamakungu ya jmt isaha 12 nigice mu rwanda no mu burundi muri kumwe na florentine kwizera amahoro ni mwese abakunzi ba bbc gahuzamiryango turi ku munsi wa kabiri itariki 12 z'ukwezi kwa gatatu muri 2024 izi ni zimwe mu ngingo zigize ikiganiro cacu perezida wa rwanda paul kagame yaraye yemeye guhurana mugenzi we feliisi cisekedi ngo baganire ku kibazo c'umutekano mu buseruko bwa repubulika ya demokrasi ya kongo mu rwanda uyu munsi sentare y'inyanza yakomeje kumviriza ibyabona mu rubanza ruregwamwo mico mwiza jean paul inyuma yo gutsindwa impaga kabiri kubera ko nka gukina bambaye umwambaro uriko ikirangantego cya visit rwanda umugwi wa w’u Burundi wavuye mu ihiganwa rya afurika rero ko ribera muri afurika y'epfo tubafitiye n'urunana muri iki kiganiro gihagarikiwe na marc n'iyo nkuru nongeye kubaha ikaze amashyirahamwe agerejwe gutanga ifashanyo muri hayiti avuga yuko ibintu byabaye nabi mu mugwa mukuru paul prince aho uwo mujyi wugarijwe n'imigwi y'abagizi ba nabi umukuru w'ishami ry'ishyirahamwe mpuzamahanga nguni rigeje gutanga imfungugwa pamu muri hayiti yavuze yuko iyo migwi yazibiye amayira yose acika ku kivuko atako aragisahura ubugizi bwa nabi bwatumye bwatumye aba, nako abantu bati ingo zabo no gutanga imfashanyo z'imfungurwa bituma binanirana amashure n'ibitaro birugaye nay' ya maduka yabuzemwe ibifungurwa uwahora ari umushyikiranganzira wa mbere aho yaraye atanze imihoho imwe muri iyo migwi y'ababandi yari yasabye yuko akura neza ariko kugeza ubu ntawe uramenya ingena babyifatemo kuva aho amariye kuvuga yuko yatanze imihoho perezida w'u rwanda paul kagame yaraye yemeye guhura na mugenzi wa repubulika ya demokirasi re no, ya congo felix Tshisekedi ngo baganire ku kibazo cy'umutekano urangwa mu buseruko bwa repubulika ya demokarasi ya congo vyemezwa n'umutegetsi wo muri leta ya angola ariko arahuza izo mpande zompi mu kurondera inyinshi y'ikibazo cy'umutekano muke uharangwa inyuma y'umubonano hagati ya perezida kagame na mugenzi we wa angora kuri uyu wa mbere umushikiranganji wa angora areba imigenderanire yavuze yuko igihe n'ikibanza abo bategetsi babiri bazohurira ko bizogenwa n'umuhuza reka iyi nkuru tuyibanze mugenzi wacu twimendi ku magenge ari nayirobi perezida kagame yagiye kubonana na mugenzi we wa Angola jean Lorenzo kuri uyu wa mbere habanje umukuru wa kongo felix gisac mu kwezi kwa kabiri guheze nawe nyina avuyeyo mushirangange wa angora jean nimugenderanire tete antonio yavuze yuko birabye yemeye guhura na mugenzi we w'u rwanda antonio niwe kandi yavuze ko mu biganiro bya perezida kagame na perezida Lorenzo renso byemeranijwe ko perezida kagame azohura na felix gisac hasigaye umunsi n’ikibanza, ibyo nabyo ngo bikazogenwa n'umuhuza ibiro bya perezida w'u rwanda bivuga yuko kagame na lorenso bemeranije ku ntambwe nyamukuru zo gutorera umuti impamvu zizwi z'intambara ariko ntibyemeza uko guhura na kisekedi kwavuzwe n'uruhande rwa angola nibuze ababaye ubwa mbere perezida lorenso ahuza kagame na kiseke gusa amajyamba yavuzwe mu minsi iheze yatuma hari uwo kwibaza yuko bitababiga ishoboka mu kwiyamamaza mu kwezi kwa cumi na kabiri guheze umukuru wa congo yagereranyije mugenzi we w'u rwanda na adolphe itilere gushyiraho n'ahavuga ati byawe nawe birarangiye tuzongera kuvugana gusa imbere y'imana iducira urubanza ariko amaze gutororwa yaroroheje imvugo yemera ko ashobora guhura n'umukuru w'u rwanda anavuga ko ari we wenyine akeneye ko atazovugana n'umugwi m vtri urwanya leta yiwe kuko avuga yuko ari igikoresho c'u rwanda ico gihugu na co cagiriza kongo gukorana n'umugwi fdrr ukirwanya mu gihe bivugwa ko fdrr igizwe n'abahungiye muri kongo bahejeje gukora ubwicanyi muri jenoside yo mu rwanda mu na kane habaye ibikorwa byo kwinjira ku butaka bw'uburusiya mu bice bitandukanye hamwe hamwe hakoreshejwe ibimodokari by'imitamenwa ubutegetsi bwa ukreine bumenyesha yuko ivyo bikorwa vyakozwe n'abakorerabushake b'abarusiya batavuga rumwe n'ubutegetsi bwa putine kandi yuko intambara n'ubuzibandanya ubutegetsi bwa moscow bumenyesha yuko ivyo bitero byasubijwe inyuma ariko abategetsi bo muri Kursk, umuji uri ku birometero nka 50 uvuye ku rubibe bavuze yuko bugaye amashure inyigisho zikazotangwa bifashishije ubuhinga bumenyi habaye n'ibitero by'indege za drone ku butaka bw'uburusiya uturere tutari munsi yandwi nitwo twari twatumberejwe mw'ijoro rya keye kandi amakuru aravuga yuko ivyo bitero byagize ingaruka kubigega by'ibitoro n'ibibanza by'umuyaga nkuba igisirikare ca sudani kimenyesha yuko cafashe ikigo makuru ca leta kiri muri umdurman inyuma y'intambara ikomeye hagati y'ico gisirikare n'umugwi wa rapid support forces rcf nubwo inama nkuru y'umutekano ku isi yari yateye impande zigwana gutanga agahengwe muri kino gihe cy'igifungo cy'ukwezi kwa ramazani ubwamo bw'ibigwanisho mu bice bitandukanye by'umugwa mukuru karatum rurabandanya kumvikana miliyoni umunani z'abantu barahunze ingo zabo kuva intambara itangura kandi hari muburyo yuko n'inzara ikomeza kwiyongera inkuru ya willi rose mwishyikirizwa na jean claude mwambutsa igisirikare cya sudani cyashyize hanze amashusho y'abasirikari bari mu byishimo hanze y'ikigo cy'itangazamakuru cya leta iki kigo cyari kigaruriwe n'abakeba bo mu mutwe wa Rapid Support Forces kuva intambara yatangira mu mezi cumi na kumwe ashize arayesefu yari itarashobora gukoresha inyubako n'ibikoresho by'iki kigo guverinoma ya gisirikare yo ikaba yari yakomeje gukoresha ibitangazamakuru bya leta inyuze ahandi hatari muri izi nyubako kongera kwigarurira iki kigo ni intambwa ikomeye ku gisirikare cya sudani cyari kimaze iminsi gihanganye bikomeye na rrsf mu mujyi wa omduruman uri ku nkengero za niri uvuye mu murwa mukuru karitom umurwa mukuru wakomeje kumishwaho ibisasu biremereye kuva intambara yatangira ibi bisasu bikaba byarangije bikomeye amazu atuwe ndetse n'ibikorwa remezo bibsi gahuza miryango tugeze ku isaha imwe buri minota mirongo ibiri n'itatu k'ibiyaga binini twerekeze mu rwanda aho urugereko rwihariye rwa sentare nkuru igererewe kuburanisha ibyaha mpuzamahanga rukorera i nyanza mu majyepfo y'u rwanda rwakomeje kumva ibyabona mu rubanza ruregwa jean paul mico myiza umwe yareguye mico myiza avuga yuko atabwicanyi yabonye akora kandi ko yagize uruhara mu gukiza ibitero byagabwa ku bari bihishe mico myiza yarungitswe mu rwanda n'igihugu cya suede mu mwaka wa bibiri na mirongo 22 ngo akurikiranwe ku vyaha vya jenoside re aregwa gukorera mu muji wa butare ivyo we ahakana umunyamakuru wa bbc ivyo bucana yakurikiranye iburanisha ry'uno munsi ubuhamya bw'uyu munsi bwose bwatanzwe mu muhezo umutangabuhamya wa mbere yagombaga gutanga ubuhamya bwe imbona nk'ubone ashinja mico myiza ariko mu gisa no gutungurana yavuze ko ashaka gutanga ubuhamya bushinjura ati niyo mpamvu nifuza kutagaragara ku mpamvu z'umutekano wanjye urukiko rwategetse ko ijwi rye rihindurwa kandi ashyirwa ahatabonwa na buri wese mu rukiko mu buhamya bwe yavuze ko azi neza bwana mico myiza jean paul ngo kuko bari baturanye kandi ko yamubonye mu gihe cyose cya jenoside umutangabuhamya yabwiye urukiko ko mico myiza nta ntwaro yari afite mu ntoki ze kandi ko yagerageje kubarwanaho mu gihe hari ibitero byazaga kubica akabisubizayo umutangabuhamya kandi yavuze ko mico myiza yageze aho ahimbi nkuru y'uko uwo mutangabuhamya yari umugore uwo ari perezida mu gihe cya jenoside ngo mu rwego rwo kubereka ko perezida yamushinganishije imico myiza w'imyaka mirongo itanu n'ibiri y'amavuko yashinjwe ibyaha bya jenoside no gushishikariza kuyikora bumwe mu buhamya bukavuga ko kuri bariyeri imico myiza yari afite imbunda kandi ko ari we watangaga amabwiriza ku bicanye barimo intera hamwe umushinjacyaha yabajije umutangabuhamya impamvu yanyuranyije imvugo niyo mu bugenzacyaha ubwo yavugaga ko yiboneye imico myiza afite imbunda umutangabuhamya avuga ko yagezeho akisubiraho ndetse akajyaho yabarijwe kubabwira ko nta mbunda yigeze abonana mico myiza undi mutangabuhamya nawe wumviswe n'urukiko nawe yatanze ubuhamya bwe mu muhezo ariko kandi abantu bose twasabwe kujya hanze y'urukiko ubushinjacyaha bwasabye ko bigenda gutyo ngo kuko hari ibibazo bwagombaga kumubaza ndetse n'ibisubizo yari butange byashoboraga gutuma amenyekana bikaba byashyira umutekano we mu kaga mico myiza woherejwe mu rwanda n'igihugu cya swede muri bibiri na makumyabiri na kabiri jenoside yabaye yiga muri kaminuza y'u rwanda i butare mu rubanza rwe kandi havuzwe ko yari mu cyitwaga komite de kirize yashyiraga ku rutonde abagombaga kwicwa ibyo byose ariko we aburana bihakana urubanza rwe ruracyakomeje umukuru wurwego rujejwe iperereza muri leta zunze umwe zamerika cia yongeye gusaba abagize inama nshingamateka kwemeza itegeko ryerekeye kongera imfashanyo igihugu ca ukraine william buns yavuze yuko bikenewe vyihuta kwemeza iryo tegeko mu nzira yo gufasha ubutegetsi bwa kiev mu ntambara yabwo n'igihugu c'uburusiya ibyo yabishikirije umugwi w'inama nshingamateka ujejwe ibibazo by'umutekano e bna bunz yavuze yuko kongera imfashanyo bitofasha gusa ubutegetsi bwa kiev ahubwo vyonakura kunzira ubushinwa nabwo nyene ku mforo yo gushaka gusotorana hari amakuru avuga yuko amerika iriko yitegura guha ukreini yindi fashanyi iciya miliyoni amajana nez'amadolari ibi bikazoba bibaye ubwa mbere mu kiringo c'amezi imfashanyo ishaka kongerwa ukrene ishaka kongerwa ukrene iriko iburizwamo n'abasanzwe muri iyo nama nshingamateka w'umugambwe w'abarepubulikane um, twerekeze tugaruke mu karere mu burundi aho umugwi w'abakinnyi b'umupira w'amaboko basiketibolo Burundi dinamo wirukanywe mu nkino za basiketibolo afurikani ligu ziri kuzibera mu gihugu cya afurika y'epfo dinamo yirukanywe inyuma yo gutegwa yo gutsindwa impaga kabiri kose kubera ko gukina yambaye umwambaro uri ku ikimenyetso viziti rwanda umufasha mukuru muri izo nkino mu itangazo ryasohowe kuri uyu wa kabiri na amadudiya rofale umukuru wa basiketibolo afurikali ligue yavuze yuko dinamo yatsinzwe impaga kandi ica yirukanwa muri izo nkino ibyo biruko mu gihe ku munsi w'ejo dinamo yari yahumurijwe yuko yobandanya izo nkino n'abategetsi b’u Burundi mu nyuma bikaza guhinduka reka iyi nkuru tuyibaze mu ireya majestine barenga kuko amategeko ya bar abivuga utsinzwe kabiri imbaga aca asezerwa mu mahiganwa dinamo ikaba yaciye isezerwa mu gihe abategura iryo higanwa bari mukebukana n'ishyirahamwe ry'umupira w'amaboko ku isi fiba ku bindi bihano byafatirwa dinamo n'uburundi mu nkino za basiketibolo ibihano bishobora gushyirikwa kuguhagarikwa imyaka iri hagati y'umwe n'itanu n'amande ari hagati y'ibihumbi ijana n'ibihumbi magana atanu y'amadolari y'abanyamerika nk'uko byemezwa n'abarongoye umugwi wa dinamo igikurikiye ni uko na bamwe mu basanzwe barongoye ishirahamwe bebabu batanguye gutanga imihoho ibintu vyasubiye buti hafi y'isaha zitanu z'ijoro mu masa yo mu burundi mu gihe abamenyereza ba dinamo bari baruhutse inyuma yo kugira imyimeeerezo n'inama z'ubuhinga zitegura urwo rukino rwari kubahuza na petrodo lwanda yo muri angora kuruno wa kabiri mu gihe abarongoye mugwi wa dinamo bari bahumurijwe ku musi wa mbere n'abategetsi b'uburundi inyuma yo mutaga ko bubandanye izo nkino bambaye ico kimenyetso ca visite rwanda amakuru 'umutegetsi mu biro vy'umukuru w'igihugu yaganiye na za gawozyamiryango yari yemeje naho yashimye ko umutwidondoro w'wutoja ahabona yamara hafi y'isaha zitanu z'ijoro baronse telefone ivuye mu burundi ibabwira ko vyahindutse batohirahira bakine bambaye ico kimenyetso ivyagiye kugaragarira mu butuma bwa email jean paul man rakiza arongoye ishirahamwe ry'umupira w'amaboko mu burundi febabu yarungikiye buwibiriye isaha zitanu z'ijoro n'iminota 23 n'tatu abarongoye dinamo ko batokina bace bamenyesha bategura iryo higanwa ko batagikinye bano nabo mu rwandiko bashize ahabona muri kano gatondo bace basindisha impaga dinamo kubera kutambara ikimenyetso visit rwanda abakunzi b'urunana n'umwanya wanyu nkurwo william mu ngamba zo kwagura umushinga we w'ikinamba hagati y'ingaruka zo gutinda gutangizwa ishuri zikomeje gukurikirana abana bo kwa pascal n'urunana nkurwo rwe nagushimishwe rwe nk'uko ugiye kwigamuza nyine no kwiga ni byiza ariko icya mbere ni uko nshyitsi mama ntebwe nimuzi mama wacu arahubwira ngo kora iki hashira akanyangukura kiriya watinda agata akabara gukubise cyangwa akagutuka ndumva ameze nkanyegokuru nta muntu uzi gukoresha nka mama uzi ko umuntu akora guhera mu gitondo akageza no mu goru atararuhuka siko bimeze kaze iyo mbonye bikomeye ndamucika wore inyange iyo mbonye imirimo ibaye myinshi natorokamwigendera ubwo rero murundu ko ishuri rimbereye ubuhungiro guhunga imirimo ugomba no kwiga rero muzara ibyo guhunga imirimo nubwo aribyo ushyira imbere ubwo tubonye abana bashyarera ikipe igiye gushyuha kazenda muzi njya mubona ku kibuga z'amacenga mu macenga muza n'urese muzakukiwe na musaza wawe mwambaye imyenda ibaruta uzi ko nari nabibonye nkicecekera we wagirango ngo muzara yambaye ijipo ya mama we none se papa yatuguriye we guseka abandi bana n'ibi noneho urabona bidakabije inaragikabutura cya kaze kimeze nk'icy'abasaza uvuze ngo ukingu duti ubwo ibyo uvuze wabisubiraho niduseka kuko papa yayiguze ari ushaka kugira ngo tuzayambare kugeza turangije amasura abanza kwa umwenda imyaka itandatu izaba yarabasaziyeho ariko rero twe twamenya yatubujije gusekana ahubwo dukwiye kubahimba amazina hazagira ingegera yibeshye imbinga izina nzayikure iseri ry'amenyo eeeh ibyo birabujijwe kaze ibidutsi ntibyemewe ahubwo si ubwo n'indahise ingege iyo umuntu agukoshereje ni umutuka ntunamukure amenyo nkuko ubivuze ahubwo bimenyesha mwarimu akamuhana urumva kaze ehh uzi ko umanuka umusozi umuntu akamenya ko ariwo kubera ibu gusa kun'imyotsi bushobo ehh uratangiye shawuriya uratangiye ndakuzi urakabije rwose kwangiza ibidukikije nibyo bimuto byawe yego ye ntarengwa ye niko se shahamakunda ko nari nkikuzaniye rwose ngo uyu wuze mbona ufite igikamyo bose ndabigirane none se amaso ntaguha uhaba nawe urabibona ko nta mwanya mfite rwose ntabibona ubu se ko ntanayogereza mu muhanda ko byaba ari bibinda bigenza ne willia ariko se wakwihanganye gahundangiriza koza iyi kamyo ndi bwoze iyo moto yawe busho ariko se shakora kugutegereza sinakwemera rwose nkajya ku kindi kinamba wenda niyo banca amafaranga menshi wiriya niba mwenda rwose waba uhinze pe ariko se busho uwo muntu nkange w'inshuti yawe umukozi wawe ugukorera neza ugiye kucishaho amafaranga akwere ubu yasoko uba amafaranga ariko nkutegereje rwose byakwica gahunda y'indi mfite rwose wiriya byanhenze pe mbabarira ayo mafaranga ntacike busho ndakwinginze base ariko si ubu nica gahunda y'umuntu ushaka kumikiraka rwose ntekereze igihe urangiriza koze urwo rumodoka koko wirya nk'isaha imwe busho ugenda uhure n'uwo muntu urasanga rwose umwanya wo kugereza iyo muto yawe wabonetse wa mwana rero nubwo rwose wihangiye umurimo ntabwo buryo nta n'ubushobozi pe ngihe wenda oya wenda nta bushobozi bw'amafaranga mfite ariko mfite mu mutwe busho uba ikibazo mfite mbese nkibona kabisa kandi ndagishakira igisubizo vubaha rwose ni ikihese ufite ubundi se wanyakimenya bwo ugiye kugikoraho iki yego ni ahantu hato kandi ubu nonene mfite icyemezo cyo kwagura ikinamba cyangira ubusa None zo uzacyagura he ko nubu ntangari mu gishanga nshya nzi uko nzabigenza busho kuko ntarebye neza nabura abakiriya kabisa nikosa sha ubwo waba ufite uburenganzira bwo kugira ngo rwose ugire icyo ukora mu gishanga uburenganzira bw'iki ubwo gukoreramo imirimo nk'iyo ushaka gukorera mu gishanga babarira bushobo icyo ndeba ni ukwihangira umurimo nk'uko bahora babitwigisha ibindi wapi kabisa yego barabibigisha ariko iyo babigisha kwihangira imirimo niba babwira kwihangira yangiza ibidukikije rwose nawe urabyumve vana aya masomo yawe hano muze ari nge wishakishiriza ubuzima nawe ugenda kuri moto itumura ibyotsi bihumanya ikirere ninde wangiza ibidukikije ubuvuzi nkurikije nta nisoni mvuze ko nawe uzaza kumfata atanyuze kuri wowe ufite ikimoto kigenda gihumanya ikirere ahubwo se bushobo ndakumva nka enjeniyeri mayi bose mayi furendi wamfasha kwagura iki kinamba cyane ngewe wowe nyine ngewe kandi nzaguwe mutagira muri serivisi y'ubuntu ngo usabye yewe mwa ese ni wowe muza nge tica ntunese ko wasohotse mu ishuri niko kutari kumwe n'abandi bana mu itsinda kandi nabasigiye imyitozo nkanabasaba kugufasha ngewe ntabwo ntabishobora ntibicyo utashobora se ngo ngo ufashe muzanku kuguma muririya yashuri kuki hee banzanye mu ishuri leta yiryange kuki muzanku niko bakuzanye mu ishuri leta yiryange ariyo gute se kandi noneho turiya twana kuko abana biga mu mwaka wa mbere niko bangana muzanku niyo mpamvu ujya mu ishuri leta yiryange niba ari ikibazo cy'amasomo akomeye guhumura tuzagufasha rwose muza icyo ugomba gukora ni ukudasiba gahunda nzamura ubushobozi sibyo ntunase kwigana nabana nduta ntuzare se ko ari uko wagize ikibazo cy'ubukererwe icyo rwose ni ukukihangane banjyanye mo tungane abamu wa kane cyangwa abamu wa gatanu se nkigana na rinda nturase gusimbu gahita ujye mu mwaka wa gatanu rero yego niba tungane hariya hararinda uvuga rero bafite aho bahereye bafite n'aho bageze si sibyo nawe tugomba kugufasha kugira ngo uzagere aho bageze rumva ndica abana niba ikibazo mfite kugana n'abana bato cyane n'icyo kibazo mfite kibazo cyawe ntacyumvise muza ariko nta kindi nagikoraho uretse kugufasha uko nshoboye kumva neza amasomo wiga nibyo bizagufasha kwimuka hanyuma ukabashyikirana ukagera mu mwaka wa gatanu nkawe none se ko hari abana batangiye ku nsererereza no ku nkitanye ubwukuru nguke igihe rero zinjira ko bakomeza kunyutanya abukuru se n'iyabukuru wabo niba aribyo ntitahira e ntabwo wareka kwiga urabizi ngwino tujye mu ishuri ngwino tujyane rwose abo bana turabaganiriza tubabwire ko ibyo bagukoraye atari byiza rumva ariko ntabwo ugomba kureka kwiga hari utumvise itsinda barizwamo ngaho ni mwihute muge ku meza mugaruke mwihuse mukore uwo mwitozo ariko rero njye mfite ikibazo mwari ngwino mbaze ndagusubiza nara none se kutambwira ikibazo ufite nara none se buri ibyo mwanywa rero ni ibiki itica he ntibikise ntara njyewe kugira umuyobozi w'itsinda ntabwo bigushimishije se njyewe i wowe ntaramye none se buriya ndabishobora njyewe ndashobora gusobanurira abantu iyo nkuru nandutiye na keza na munezero nabiguhaye kuko nzi ko ubishoboye ntifitiye ubwoba bari bumbwere ko nanjye ntabishoboye njyewe rero nka mwarimu wawe bize ko ubishoboye kuko utigeze usiba gahunda nzamura ubushobozi kandi uko wazaga wiga gushyizeho umwete aho udasobanukiwe ukabaza aho ugeze mu isomo ry'ikinyarwanda nawe ubu wafasha abandi ufite ubwoko ko ntari bubishobore ndahari ntugire ubwoba ntara gusoma umwandiko mukawumva mugakora imyitozo nibyo ufitiye ikibazo kandi imyitozo nabahaye ubushize uba warujuje umbe hafi bitananira humura ndahari hafi ntara ngaho ujya kurya udatinda ugasanga byashize

aka ni akumira noneho ariko si uguseka iki niba hatataye williams rwose ubusatsi bwose ari na ka williams ikose bishoboka kariya kana ngo ni muka k'akanyonzi urumva akambikira ko gute kuko niwabo bihingira ntare nabona abahingije buriya rero rwose ni agakufa kukayi ubu se tuvuge ko utazi ko williams yashenze iki namba ntabizi none urumva arashakwa buri ahantu nyine abakiriya be bazajya baparika ibinyabiziga baje kogesha ariko muri ase hari ahantu hazahagura hazahagura icyo ashaka ni ugutunda itaka mbese agatsindagira igipande kimwe noneho imodoka zikajya ziparika aho ngaho igipande cy'igishanga nyine gutya cyibushaho apu apu ako kazi ntako nshaka murashaka kurunda itaka mu gishanga sinjya ubishaka ntibiriya mpu ni icyo muze gukora kubimushakira umukozi ubu kubikora urumva agiye ikosa ryongera ririye babimuhereye uburenganzira se ibyo byose mbizi rwose rero ese ntabona narakiza amakosa ngena nangwita twakoze umunsi dutwika imbagara tukenda gutwika umusozi ngo nongere ariko se kanwa ubwo ibyo urumva bihuriye n'ikirangantego kuko birahuye kuko byombi ni ukwangiza ibidukikije bushobo icyo gihe umuyobozi yatubwiye ibikorwa bibujijwe harimo no kumena ibitaka mu mugishanga ugamije kwagura ubutaka bwawe bimwe mu yigeze gukora byo kubaka ikiraro mu gishanga kumenamo amacupa ya parasitike n'ibindi ese hari kureba ibyo uvuze ngiyo ntuva ntawe ubihuriye ni ibyo wihiyemo ashaka byo kwagura umbese wakorera umushinga we rwose urumva bihuye nyamara ibyo mvuga ndabizi none se buriya butaka nubwo aho uriye hawe we yasubwe ariko n'uburintangira bwo wundi waza kumagarara hejuru ngo mubuze gukora ibyo ashaka gukora yawe nuko wageneye amafaranga rwose sinshobora gufasha william ayo makosa bishoboka ntago bayonera amakosa nabonye nyiragutwika imbaga rufonse atangiye kunjyana ku murenge nziza kumena ibitaka mu gishanga nako kwangiza ibidukikije aha ngaha munyafurama kutatashye se kandi ntara ntarengwa utegereje ngo nkushimire tica urakoze kunshimira ariko kugufasha muri gahunda nzamurabushobozi ni inshingano zanjye ntara sinarinze ko nshobora gufasha abandi mu kinyarwanda bakabyumva kuri kuriya nta mpamvu yo kwisuzugura ubu isomo ry'ikinyarwanda uraryumva neza ni ugukomerezaho kugira ngo utazasubira inyuma ntabwo nzasubira inyuma kandi sinzasiba gahunda nzamurabushobozi binurutseho ugukomeza kwita ku kinyarwanda ukanashyira imbaraga mu cyongereza n'imibare humura na byo bizaza icyongereza ndagerageza ariko imibare yo umenye ntazayishobora uba umaze kukumenya ntara amasomo yose wiga uyashyizemo imbaraga ntusi bigahunda nzamura ubushobozi wayatsinda neza nanjye ndashaka gukora ibishoboka byose amasomo yose y'ibanze matubwiye nkayasobanuza nkayatsinda neza yego rwose ikinyarwanda imibare n’icyongereza. ntushobora kubitsinda neza nandi masomo asigaye uzayatsinda yego kandi rero ntugomba gusubira mu masomo ari uko ugeze hano gusa no mu rugo no gukora imirimo baguha vuba vuba maze ugashaka n'akanya ko gusubira mu masomo yawe no gukora iyo mirimo yo mu rugo ahubwo mfite icyifuzo kandi cyamufashe mu isomo ry'icyongereza duca icyifuzo kimeze gite mbwira cyo kunirira igitabo cy'icyongereza kugira ngo nimba n'akanya njye nisomere inkuru y'inkore n'imyitozo ibyo nabyo ibitabo by'icyongereza turabifite rwose ni ukunirira uzagende mwarimu mugisha gutiza igitabo cy'icyongereza cyo mu mwaka wa gatatu nta kibazo nta mwarimu mugisha ejo uzanyibutse nkwandikire agapapuro ko kugutirira icyo gitabo Eh ubwo mwarimu umugisha ntumuzi koko urumva ntamuzi ntetse ntara ndamuzi neza rwose niwe ushinzwe bibiliyoteki kuko wagira ngo ntibibuke ko mwarimu umugisha adapfa kure ku gitabo atica humura humura ubona natinyuka kumuhunguka imbere mutiri igitabo n'ukuntu ubushize yatubwiye uru narakora naaa budense ntara impungenge naho mu kiganiro runana cy'ubutaha ikinamico runana muhitegurirwa n'umuryango urunana developumenti kominikasheni mukayikurikira kuri radiyo bibisi kuwa kabiri no kuwa kane saa kumi n'ebyiri na mirongo ine n'itanu z'umugoro ikinamico runana kandi mukayikurikira kuri yutube kuyigeraho andika ijambo ikinamico runana ofisho maze utange n'ibitekerezo uramutse ufite ikibazo cyangwa igitekerezo kandi wifuza kutugezaho watwoherereza ubutumwa bugufi bwanditse kuri telefone igendanwa zeru karindwi mirongo inani na gatatu cumi n'umunani icumi mirongo itandatu na kane mushobora kandi kunyuza ubutumwa kuri paji yacu ya Facebook kuyigeraho ni ukwandika ijambo urunana dusubikira ikiganiro runana cy'uyu munsi naho ubutaha barakoze abo mu runana nibo barangije ikiganiro cyacu cyo kuri uno mugoroba abatashoboye kubana natwe kuva mu ntango nababwira muri make yuko perezida w'u rwanda paul kagame yarari yemeye guhura na mugenzi we wa repubulika ya demokarasi ya kongo kugira ngo baganire ku kibazo cy'umutekano mu buseruko bwa kongo mwumvise kandi yuko umugwi w'umupira w'amaboko basiketiboro dinamo w'uburundi wavuye mu mahiganwa ya afurika afurikani basiketi boru asosiyete afurikani rigi kubera basegukinana umwambaro wanditse ko visit rwanda kino kiganiro cyari gihagarikwe na make niyo nkuru pati yadufashije mu buhinga bw'ibyuma mwakoze kudukurikira